Waba uri umuvandimwe wanjye, waba uri n'umuvandimwe w'umugore wanjye, waba uri n'inshuti y'umugore wanjye, uko waba umeze kose, Kose. banza umenye yuko umugore n'umugabo iyo bari mu cyumba ntabwo uba uhari. Mu rwego rwo kugira ngo ngewe nsigasire umuryango wanjye, no kugira ngo mpeshe agaciro umuryango wanjye, no guhesha agaciro abana banjye, kuko hari ibyo mwakoze, sintinya kubivuga, hari ibiganiro mwakoze marabitsi byagize ingaruka ku bana banjye. Tinyuka akita umugore wawe ndaya. Ukumva yuko Sky2 ukwiriye kuza kumuvugaho bad behavior, ukwiriye gufata Mama Dobo ukamuvugaho bad behavior, icara wige. Ukeneye kwicara ukiga, kubera yuko aho Sky2 yahuriye na Mama Dobo Ntabwo wari uhari. uhazi, bro. Nimba Zebra, mbikira kano kantu, uzira kugashyira muri teaser. Wowe nimba uzi yuko umunsi mpura na Mama Dobo utari uhari, wowe nimba uzi yuko umunsi ngera Mama Doboyi tujya gufata idarapo tugahagarara, mufata uwo mwanzuro tutari dufata duhari. umwanzuro tutarakugishije inama, wowe mu gihe njye na Mama Doboyi twicaye tukumva yuko tugiye guhuza imbaraga tukajya gusezerana ivangamutungo, abandi baragiye gusezerana za muhahano, abandi baragiye gusezerana ibintu bitandukanye, twe tugahuza imbaraga tugasezerana ivangamutungo, bro, icara wige, kubera ko ntuzi uko byagenze n'aho twaganiriye ntabwo wari uhari, ntitwigeze tunakugisha inama. Ntabwo uba uhari aho umugore n'umugabo bahurira mu cyumba bari Ntabwo kwiga ku uba uhari. mishinga y'iterambere ryabo. Ntabwo uba uhari. Ntabwo uba uhari. Fata kido. Aka kantu Nubona- kabika one ahantu. second, one second. Nubona ugiye no gucikwa, hari ibintu ugiye kuvuga bitari ngombwa, banza uvuge ngo bari abantu, ese ejo n'ejo bundi nibahura bizagenda gute? Bizagenda bite? Kubera ko buriya abantu babana baba bafitanye amabanga menshi, urumva? Kandi njyewe n'umugore wanjye tumaranye imyaka 10. Imyaka 10 ni imyaka myinshi. Imyaka myinshi isobanuye n'ibintu byinshi. Urumva yuko biratandukanye cyane, ni ibintu abantu bakwiriye kugiramo attention, kubera yuko buriya iyo wivanze akenshi na kenshi mu bintu by'umugore n'umugabo, ubikoreramo ibyaha. Ubikoreramo ibyaha. Bibaye byiza twagakwiriye kwirinda gukora amakosa mu gihe kitari icya nyacyo. Tubwire ijambo ryaduhindurira ubuzima. Ijambo ryabahindura ubuzima nababwira ngo mwizere Imana, nukunda Imana izabana nawe, nuyisanga izagusanga, nuyikunda izagukunda. Kandi menya yuko Imana na nyuma ya zeru ikora. Amena. Abana b'abantu barahinduka, sibyo? Yego. Umugore wawe yaguhinduka, sibyo? Umuryango wawe waguhinduka. Abana baguhinduka, ariko Imana ntigihinduka. Njye niza kublaminga, ndaza kublaminga.